بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. بانجي قشي ميرا إيماني شبر بجوسي إيمانا نيري مبابزي إكابنا نيري موهي إيمانا إشوه يبجوسي إفتي أبميني مري بجوسي mboneyeho gusabira amahoro n'imigisha byuzuye umwarimu wacu intumwa yacu Muhammadi, amahoro n'imigisha by'Uwiteka bibane nawe. Bavandimwe bagaragu ba Nyagasani, turi mu minsi myiza, iminsi y'icyubahiro, iminsi y'agaciro. Turi mu kwezi gutagatifu kwa Ramadhan, igisibo abayisilamu baba barimo gukora kikaba ari igisibo gihagarika bimwe mu byo abantu baba bakunda bakabihagarika kube ku bw'itegeko ry'Uwiteka Imana. Turavuga duti n'itegeko kubera ko Imana ibitubwira mu sura yitiriwe inka, suratul Baqara, itubwira iti ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Yemwe abahisemo kwemera Imana nyabyo n'abategetse igisibo nk'uko nagitegetse ababanjirije. Buri muyisilamu wese angaha isomo akuramo nuko gusiba kw'abayisilamu nk'uko nguko turimo ntabwo biva ku bushake bwa buri wese, ahubwo ni itegeko ry'Uwiteka. Iyo bibaye itegeko rero, buri ibyo dutegeka biba bifite n'impamvu. Hari impamvu ziba mu kwiyiriza, hari impamvu zihari zituma abantu bareka ibyo bashaka. Umwemera Imana nyawe rero icya mbere yubaha iri tegeko. Abayisilamu twebwe turi mu gisibo, ni ukwezi kw'impuhwe, ni ukwezi kw'imigisha, ni ukwezi abayisilamu dusarura mu byinshi. Ariko nanone hakabaho akarusho, akarusho turi buze kuganiraho, ni akarusho k'iyi minsi icumi ya nyuma isoza uku kwezi turimo. Ni iminsi ihambaye mu mibereho y'umuyisilamu, mu myemerere y'umuyisilamu kubasha kubitekereza gutyo. Ni iminsi buri wese yumva ashobora gusaruramo, ubishaka gusarura ariko ntabwo uri buze gusaruramo amafaranga, ntabwo uri buze gusaruramo imitungo, ariko urasaruramo ikiruta iyo mitungo n'ayo mafaranga. Uwiteka Imana aratubwira mu magambo ye mu sura yitiriwe igitondo, wal fajri wa layalin ashr. Mu cyubahiro cy'Imana itagira ubisaba ububasha, itagira uwisaba imbaraga, itanarahira kubera ko hari icyo ibuze cyangwa se hari uwikeneyeho inkunga, irarahira mu gitondo mu museke, inarahira ku minsi icumi.
abahanga bemeza neza yuko iyi minsi 10 Imana ivuga hangaha ishobora kuba ari iminsi nkingi turimo kujyamo iminsi y'igisibo cya Ramadan nkuko ishobora kuba iminsi 10 y'ukwezi kwitiriwe umutambagiro ariwo Dhulhijja Imana mu kuvuga iyi minsi irahira kubera ko izi neza ibyo yayishyizemo mu byo yashyizemo rero mu minsi yacu twebwe turimo ubu ngubu turasangamo byinshi bikubiyemo icya mbere harimo umugisha Imana yatanze ku batuye isi bose aricyo gitabo cya Qur'an abamenye bemeza neza yuko cyamanutse muri iyi minsi akuna agaciro k'iki gisibo ndetse by'umwihariko kakaba ari n'agaciro k'iyi minsi 10 ya nyuma ni igitabo kiyobora abayisilamu ariko unarebye neza n'isi yose cyayiyobora kubera ko gikubiyemo ibyiza gusa muri iminsi nanone turi buze kuza gusangamo akandi gaciro andi mahirwe abayisilamu baba bahawe ako gaciro kari buze kuboneka mujoro imana yagabiye abasibye kuberayo bakigomwa bakibuza kurya batabuze ibyo kurya bakibuza ibyo kunywa batabuze ibyo kunywa bakibuza irari ry'imibiri yabo kandi abo bashakanye baraho ngaho hafi bakabireka kubera imana muri iyi minsi hakaba harimo iryo joro ryitwa ni ijoro ry'ubugabe iryo joro ry'ubugabe riri buze kuza kuba ringana imigisha yaryo ingana n'amezi igihumbi ufata amezi igihumbi maze ukube uri buze gusanga ayo mahirwe ashobora kuba ari buze kungana n'imyaka 83 hafi aho kubera ijoro rimwe gusa ushobora kubyumva ukavuga uti iri joro rimwe ubu koko niryo rishobora kuba ringana n'aya mezi igihumbi ntabwo ari ukungana gusa Imana irabiti khayrun min alfi shahar ni ijoro ry'imbonera rifite ibyiza ryiza kuruta amezi igihumbi iryo joro abayisilamu baba bategerejemo bakora ibihagararo byabo bakiyima byinshi bakibuza byinshi bakibuza ibitutsi bagamije guhiga iri joro Imana yaratubwiye ati wama adoraka ma laylatul qadr niki cyakumenyesha iryo joro ry'ubugabe ntabwo Imana yigeze itubwira ni umunsi runaka ni amasaha runaka muri iryo joro oya hari impamvu gusa icyo yatumenyesheje ni uko ari ijoro riruta ni ryiza kuruta amezi igihumbi wibaza impamvu Imana itari kubwiye iyo ugiye mu bucukumbuzi bw'aya magambo ushobora gukuramo yuko
imana yashatse kugira ngo wowe ufate igihe cyawe muri iyi minsi wegera imana yawe utakambira imana yawe wumve neza yuko ari igihe cy'umusaruro niba udashobora kumenya uwo munsi uwo ari wo ibanga ririmo ni ukugomba kuwuhiga nyine ukawuhiga ntiwamenya hari ubwo imana ishobora kuguha amahirwe yo guhura naryo abasangirangendo b'inwa muhammadi sallallahu alayhi wa sallam harimo umwe wavuze ati narose ngerwaho n'iri joro ry'ubugabe abibyira intumwa y'imana muhammadi sallallahu alayhi wa sallam intumwa y'imana iramusubiza iti iltamisuha nimuyihigahige birashoboka yuko mushobora guhura naryo mu minsi irindwi isoza ndetse abamenyi benshi bemeza neza yuko bahurije ku munsi wa 27 umuntu ushaka riri muhuye umuntu uzi ibyo yahise mu mwaka ushize nakugira inama yuko iyi minsi ari yo yo ushobora gufata ukayigira iyawe nubwo wagira amahirwe yo kubonamo uwo munsi na ya yindi yose washakashatsemo hari ubwo byaba ari igisubizo kuri wowe umugani dukura kuri Aisha radiyallahu anha yabajije intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nk'umugabo we wari mu nzu y'ubutumwa wari mu nzu yinjirwamo na wahi wari mu nzu igendererwamo na malayika Jibril alayhi salam nta nicyo byari bitwaye kuba yashoboraga kureka amasengesho akomeye kubera ko yari mu nzu y'umugabo we ari we ntumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ariko ntabwo yigeze abireka yashakishaga uko byagenda kose arimo gushakisha imigisha ye umugabo we yari intumwa ariko nawe agomba ayo mahirwe yaba yaragize iyo gushakwa n'iyo ntumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nawe agomba gushakashaka uburyo yagera kuri izo mbabazi z'Imana n'impuhwe zayo hanyuma ikigamijwe muri ibyo byose ni ukugororerwa no guhabwa ijuru abwira intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam turabibona ute ndamutse ngize amahirwe yo kugerwaho n'iri joro ry'ubugabe ni ikihe kintu wambwira nshobora kuvuga gishobora kunshyira mu rukundo rw'Imana gishobora kuma impuhwe z'Imana gishobora kumpa imbabazi z'Uwiteka yaramubwiye ati ijambo ryiza riruta yandi ushobora kuvuga uzavuga uti Allahumma innaka afuwul karim tuhibbul afwa fa'fu anni mana uri imbabazi kandi ukunda gutanga imbabazi ndagusaba yuko wangirira impuhwe ukampa imbabazi ntabwo intumwa y'Imana yari naniwe kumubwira ngo sabamo umutungo sabamo amafaranga sabamo imitungo y'isi n'ibyo ushaka byose ntabwo Imana yari kubimwima ahubwo yaramubwiye ngo uvuga uti اللهم انك عفو الكريم تحب العفو فاعف عنا وريمه وريم بابازي كاندي وتانجي موهي وغتانجي بابازي ندغو سبجي يوكو وانجيري بابازي
ayo ni amagambo intumwa y'Imana yamenyesheje umugore we ari nkawe wabigenza ute ese aho wowe wasaba ayo magambo cyangwa wasabye ibikubiye muri iyi si murari by'ibyo ushaka ariko jyewe nakugira inama nanjye ntiyibagiwe yuko izo mbabazi usaba muri ayo magambo intumwa y'Imana yamenyesheje umugore we ayo magambo ntiyashobora kukugeza kuri ibyo byose ushaka bavandimwe bagaragu b'Imana nijoro twebwe dukura muri iyi minsi iminsi nababwiye yuko ifite agaciro karengeje indi minsi twatangiriyeho ni iminsi ikubiyemo amateka menshi ya kisilamu abamenyi ndetse banagaragaza yuko guhera ku munsi wa 17 w'iki gisibo ukageza kugeza muri iyi minsi 10 niho insinzi ya kisilamu ya mbere yabonetse mu rugamba rwa Badiril Kubra abayisilamu barwanya urwo rugamba bakarugwana ari bakeya ariko kubera igihagararo bari bafite mu dini ryabo bashoboye kurutsinda uyu munsi wowe nta rugamba urimo kurwana ariko ndahamya neza yuko ufite urugamba rw'umutima wawe ufite urugamba rw'ibitekerezo byawe uyu munsi bigoranye cyane binahambaye kuruta urugamba rw'amasasu urugamba rw'inkota niba rero wowe wifuza gutsinda mu buzima bwawe wowe niba wifuza kugera ku byo wifuza ubukungu se imitungo se ubuzima se nta handi wabikura uretse ku muremyi wawe gendera kuri iyi minsi gendera kuri aya mahirwe ufite yo kwegera Imana yawe muri iyi minsi 10 isoza iki gisibo ufukamira Imana utakambira Imana harugo byaba ari igihe cyo kugera ku gisubizo nyacyo ku byo wifuje hashize iminsi twese twifuza byinshi twese twifuza kubaho neza twese twifuza gutunga byinshi nk'ibyo tubona mu bandi ariko ntabwo ariko gaciro kuruta uko ushobora kwegera Imana yawe no gukunda Imana yawe no kumva neza icyo Imana yawe ishaka ibuka byinshi wasabye Imana ibuka byinshi wabyiye Imana hari ibyo wagezeho hari n'ibyo utari wageraho ase ni yaba ariyo mahirwe njyewe ndabyita ko ashobora kuba ariyo mahirwe kubera ko uyu munsi urimo guhumeka uyu munsi urimo kugendagenda birashoboka yuko harugo yaba ariyo mahirwe yawe yanyuma ni bangahe twari turi kumwe nabo bifuzaga ubwiza bw'iyi minsi ni bangahe bifuzaga gusiba ni bangahe bifuzaga gukora ibyiza muri uku kwezi walakin alqada hala duna tahqiqiha ariko igeno ry'Uwiteka yaje ryanzura imigambi itagezweho cyangwa se bo ntago bifuzaga kubaho ntago bifuzaga se gukora ibyiza ariko uzasanga abantu twebwe twifuza kubaho kugira ngo tubwize byinshi kuruta uko tushobora kugwiza ibyiza bishobora no kutugeza kuri ibyo byinshi ndakugira inama rero yuko wafatiye iminsi ukayigira iyawe
uteganya neza yuko iyi minsi ishobora kukubana ariyo minsi uku kwezi gushobora kuba kwa nyuma hari abo twatangiranye ariko batasoje hari nabo ngo uyu munsi turimo guhumeka ariko tutazi neza yuko ejo dushobora kuzaba turiho ndakubwira ngo saba imana wegere imana utakambira imana ufukamira imana ugendeye kuri iyi minsi 10 hari ubwo bishobora kuba aribyo byakubera impamba itubutse impamba z'ibindi urabisiga amazura yasiga imitungura yisiga abantu urabasiga umugore uramusiga umugabo ukamusiga ariko hari ibidasigara hari ibyo ujyana nabyo fatirana y'amahirwe rero fatirana y'amahirwe yo guteganya neza yuko wowe mukanya karibuze kuza ushobora kuba utagihumeka hari abarwariye mu bitaro bitandukanye by'igihugu cyacu hari abagiye mu bitaro by'amahanga barimo guhiga barimo gushaka ubuzima uyu munsi batashoboye gusiba ariko wowe washoboye gusiba ushobora kuba urimo gukora abandi baryamye ni igiki wumva wakwitura imana ni igiki wumva wowe wakwibikira cyaba gifite agaciro uku kwezi gushobora kuba kuje kurimo kuguha amahirwe ya nyuma ayo mahirwe yakoreshe kuko nabagiye bifuzaga kubaho iyi si tuyituyeho ariko tuzanayivaho ikiriho cy'ingenzi tuzayivaho dute icyo tuzajyana ni iki tuzajyana abana bacu se tuzajyana abagore bacu n'abagabo tuzajyana imitungo oya nta kintu na kimwe tuzajyana illa amalun salih uretse ibikorwa byiza uyu munsi rero kuba byatubuwe ufite amahirwe yo kuba bitubuye noneho ari byinshi bitandukanye n'indi minsi n'amezi wanyuzemo wari ukwiye gufatirana iki gihe nakubwiye ngo ni itegeko hari abakubanjirije babihawe kandi barabikora kandi bari beza kuruta twebwe bari beza ku mana bari beza mu bintu byose ariko igihe cyarageze baragenda natwe igihe kizagira tuzagenda ariko tugende dufite impamvu tubutse muvandimwe mu gusoza kwanjye nakubwira nti aka gaciro Imana yaguhaye k'iyi minsi ntugakoreshe wenyine intumwa y'Imana Muhammad SAW yagezagaho yegera Imana ye yarangiza akabyutsa n'abagore be agafunga igikoya agakomeza kugira ngo ataza kugira impamvu ishobora kumukura muri ayo masengesho natwe iki ni igihe nidufunge dukomeze hanyuma dusaba Imana ishobora byose kuba ishobora kutwakirira iki gisibo cyacu cyambere ni ukucyemereka cyakira hanyuma tugasaba yuko yakiduhembera ndasaba Imana ihoraho yuko iki gisibo abayisilamu turimo batuye isi bose by'umwihariko mu Rwanda rwacu Imana yabaha amahoro Imana yabaha gusoza neza nk'uko batangiye Imana ibahe kugira ibihe byiza bashobora gutaramana nayo mu mago yabo hanyuma nsoze mvuga nti ibyo byose tuzabigeraho ruko dufite Imana Imana yaduhaye igihugu Imana yaduhaye ubuyobozi uyu munsi burimo kutwibutsa ibyo tugomba gukora nta kindi uretse kwirinda gukomeza kwirinda no kurinda abacu n'abo turi kumwe bose iki cyorezo kiturimo maze saba Imana nyinginga yuko Imana yakidukurira mu gihugu cyacu ndetse n'isi yose kugira ngo twongere dusubire mu buzima bwacu twari turimo soje nsabira intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
nabo bari kumwe bose bamufashije kutugezaho ubu butumwa bwa Islam bwiza mvuga nti subhana rabbik rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.